Ange ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikomoka mu rurimi rw'Ikigereki n'Ikilatini, rikaba risobanura intumwa, umumarayika. Ba Ange bakunze kurangwa no kugira ubumuntu, bakora ibintu byose ku murongo n'akavuyo, bagira inzozi nyinshi, bagira umutima w'impuhwe kandi bagaragaza cyane ibyo batekereza. Ange aratoranya cyane, yaba mu guhitamo inshuti no mu guhitamo umukunzi. Akunda amahoro no kubana n'abandi mu bwumvikane, yirinda amakimbirane n'ikintu icyo ari cyo cyose cyamukomeretsa. Mu buryo bw'amarangamutima, azi kwiha intego mu buzima bwe. Akunda ibintu bikozwe neza cyane kandi araguye kuko napfa kunyurwa mu buryo bworoshye. Yita ku nshingano ze kandi agira amarangamutima menshi, nubwo adapfa kuyagaragaza inyuma. Ndetse ntakunda kuvuga ikibazo yaba afite, ni umunyakuri kandi akunda abantu, agakunda no kugira abantu inama. Yihagararaho kandi imyanzuro ye ni ikuka, kuko kuri we n'aba yumva uburyo undi muntu yamuvuguruza ku cyemezo yafashe yabitekerejeho. Ahorana ibitekerezo bishyashya, agwa neza, agira urukundo rwinshi kandi akunda gutega amatwi abantu akunda. Mu bwana bwe Ange abatuje, nta marere agita, akunda ibikinisho. Ntiyizera cyane ku buryo ashobora no kwihisha abantu, ku buryo abakeneye ko ababyeyi be bamutoza kwiyizera. Ange akunda umukunzi umwitaho cyane, ni umunyamahane kandi arakara vuba iyo hari ikintu gihungabanyije amarangamutima ye. Akunda umuryango n'inshuti ze cyane, abaha igihe gihagije, gusa abashaka ko uko abagenzereza nabo bamwishyura. Imirimo aba yumva yakora ni ijyanye no kumva abantu no kubagira inama, kwigisha ubugeni, ubuvanganzo ndetse n'imideri. Ange ararobanura cyane mu guhitamo inshuti cyangwa umukunzi, ashaka abantu bajyanye n'uko yitwara ndetse n'uko atekereza. Akora uko ashoboye ngo yirinde amahane no gushwana n'abantu, ndetse agendera kuri cyababaza abantu akunda. Iyo yiyemeje ikintu aragikora, yanga ibintu bisondetse kandi yubahiriza inshingano ze zose afite. Ange agira umutima woroshye cyane ariko akabibika muri we. Ikindi kandi burya agira ikintu cyo kwiyumvamo umuntu cyangwa kikubona nakwiyumvemo, ukuntu atasobanura kandi akazasanga ibyo yagukekagaho byari byo. Ariyizera kandi yumva ko ibyo yakoze ari byo. Kumwumvisha ikosa ntibyoroshye, bigusaba kuba ufite ibimenyetso bifatika kandi ukamugenza gake. Ni umuntu uhorana amakenga ku bantu bose, usanga nta muntu apfa kwizera, agorana mu guhitamo inshuti bazabana cyangwa inshuti z'inkoramutima. Abashaka ko yakora cyangwa yagendana n'abantu bitwara nka we, uko abayeho n'abandi akaba ariko babaho, kandi ibyo ngibyo aba yibeshya kuko ntibishoboka. Buri wese bafite ubuzima abaho ndetse n'ubwo azabamo. Ni umuntu ureba kure, uzi guhanga udushya ndetse uzi kwisobanura cyangwa kuvugira mu bantu benshi. Ni umuntu usanga atuje ariko ukunda no gusamara, ahitamo umwuga umwe akawukora kandi akawishimira. Iyo agiye mu kintu runaka ashoramo imbaraga ndetse n'amafaranga. Abandi bantu baramwubaha cyane ariko akunda kugirana amakimbirane n'abantu bakuru kuko atita ku muco na za kirazira. Iyo yiyemeje ikintu aragikora, yanga ibintu bisondetse kandi yubahiriza inshingano afite. Ni umuntu ugira umutima woroshye kandi ikintu cyose arakibika muri we, ntapfa kwibagirwa. N'iyo cyaba ari ikintu gito abandi bakwibagirwa, we aragihorana mu mutima we. Kwibagirwa kwe biragoye, niyo mpamvu niyo muri kumwe hari ibyo abakwibutsa, byaba byiza cyangwa bibi mwaciyemo. Ni umuntu udapfa kwemera amakosa ye, aba yumva ko ibyo yakoze ari byo kuko ahora yifitiye icyizere. Muri we niyo yakosheje arabiguhisha akazimanganya ibimenyetso, akakwereka ko nta kintu na kimwe yakoze. N'ibyo yakoze bigaragara wowe ubibona ukabimwereka, akumvisha ko nta cyabaye kandi nta n'ikintu kirenze ku ibyo ngibyo, ko ari ibisanzwe. Ukaba wabona koko nta kosa afite kandi yakoze amakosa bigaragara. Ange kumva ko biragoye, agira impuhwe, yihagararaho, akunda abahungu cyane, akanabaka icyo akeneye cyose. Ni umutesudaho kuko yirengagiza vuba ibyo yaciyemo bibi kuri we cyangwa uko abayeho mu buzima bwe. Arakora kandi abafite intego yo guteza imbere abe na buri wese baziranye, aramufasha iyo afite ubushobozi. Mu buzima bwe arigenga, aratuje kandi agira ubumuntu muri we. Imana ikomeze ibarinde. Reka tuzasubira ubutaha, mukomeze kugira ibihe byiza. Nawe jya handika ibitekerezo, wandikemo amazina wifuza ko tugusobanurira, yaba wowe ubwawe ndetse n'uwo muri mu rukundo.
Nitwa Micuti Jacques, ndabakunda cyane.